got a whole nother meaning. I don't know how. Wowe nzapfa ntakundanye nawe wa mbwa we. Ngo ndi imbwa? Uri imbwa cyane rwose. Rena, sha umeze neza. Yego. Mukuru umeze neza cyane. Ntari ibintu byo gushishariza, ariko ese njye wambubeshye. Babona umeze neza cyane. Reka. Iyo ndi kumwe nawe, ibibazo byose birimuka. Sam, Karana, ndagukunda ariko mba mfite ubwoba. Rena, kuba ufite n'ubwiki. Mba mfite ubwoba. Hari umuntu nyine wansabye urukundo ndamukatira. Mba mfite ubwoba pe. Arena, impamvu ndi kumwe nawe muri aka kanya ni ukugira ngo ngurinde ibintu byose bizaza mu buzima bwawe. Nzagukunda, ibibazo byose uzinjiramo nzabyinjiramo, kandi kuba ukunda umuntu cyangwa se kuba umuntu yagukunda utamukunda nta kibazo biba bigomba guteza, sibyo? Ariko njye mfite ubwoba pe. Ntukagire ubwoba, gira ubwoba. Ntukagire ubwoba shushu be, nakurinda, sibyo? Ndakwizeye Sam. Ariko nta wundi ukwiriye kwizera, ujye wizera ukuri kwa nyamubwira, sibyo? Kandi ndagukunda. Yego, nanjye ndagukunda. Igihe cyose ngenda muramwinginga ariko wanga kunyumva. Ubu ngo nsigaye ndanaryamye kubera kugutekera. Kuki buri gihe iyo nkukozeho uranyiyaka wabaye? Nakubwiye ko mfite undi dukundana, njyewe ntabwo gukundana nawe byashoboka. Ariko se gute njyewe umbwira ibyo bintu? Ubu ngubu urajya ngo nzapfe kubera wowe. Njyewe nakubwiye ko mfite undi dukundana, gukundana nawe rero ntibishobotse. Sinzi impamvu uri kugumya kumumata kandi naraguhakaniye. Ariko gute njyewe nikora ibintu byanjye byose nkabigutaho kugira ngo nkunde mbone ko wenda wavuga ati ndagukunda nawe ubyemere, ariko warangiza nagira icyo nkubwira ukabihakana. Ibintu byawe wanayeho ni ibihe se? Uretse umwanya gusa, niba ari n'uwo mwanya uzawihorera, sibyo? Twabimenya. Ese ubundi icyo gihe cyawe uvuga uba wantayeho, iyo ujya kuza mba naguhamagara, si wowe wizana? Umwaka wose ushije nguhamagara, akazi kanjye numva nagataye kandi kari kunyinjiriza amafaranga kugira ngo nze kukureba, warangiza wowe ngo igihe cyanjye gute? Ubu se amayinite yose nguhamagaza hari ayo unyishyura? Akarabiseka. Umva mwana, reka nkubwiye, umpamagara nabikubwiye. Hari bipe yanjye se wari wabona? Reka nkubwire rero, ako kazi wataye ni akawe ntabwo ari akanjye, sibyo? Akazi wataye ni wowe uba wikorera ntabwo ari njye ugukorera, sibyo? Ariko kuri iyo mpamvu ibyo byose byakatugira inyungu. Rero niyo mpamvu mubwira ati umpa amahirwe dukundane, noneho nibyo byose tujye tubisangira. Umva mushiti wa, urukundo rw'agahato nta kintu cyiza kiba kiririmo. Aho kugira ngo nguhe urukundo ntagukunze, nagukatira amazi, indobo ya danje ukayirya. Ngaho reka ngusabe ikintu kimwe, reka ubigenda ubitekerezeho, n'ubundi igihe kiracyahari. Ndacyashaka amafaranga n'ibindi, erega n'inzu ndayifite nta kintu nafite, byose tuzabishakana n'ibindi bibura. Rero reka umpe igihe gitoya ugende ubitekerezeho neza, nzarebe wenda ko uzankunda. Ese hari abakubwiye ko njye nkeneye inzu? Ngiye nkeneye urukundo ruzima, kandi urwo rukundo ndarufite saa izi ngizi. Ibyo wishyiramo icyizere yuko hazagera igihe nkagukunda, reka reka neva, ntabwo bindimo. Ariko nimba ari urukundo rwo ndarufite pe. Mfite urukundo ruhagije, imitungo ndayifite, ahubwo bikunze wakemera tukane, erega ntacyo bitwaye. Ese ubundi kuki unyiyaka? Umva nkubwire, urukundo ni wowe urwifitiye, njyewe Mfite n'urwo kugwereka n'ubu. Nta rukundo nkufitiye. Basi nyumva, nyumva bwa rimwe, umpe igihe cyawe nanjye nguhitane, sibyo? None sinaguha igihe cyanjye gute kandi ntagukunda? None se basi uwo nguwo ugukunda yaba ari nde, nkumenye uwo munyamahirwe? Uzamumenya, wikirirwa ujya kure kandi uzamumenya, utanamumbazaho kenshi cyane, ufata ko uzamumenya. Basi dukunde turi babiri. Oya, gutendeka njye ntabwo nabishobora. Dukunde turi babiri, uduhe amahirwe twese, uregwe uwo bizakundana. Ntabwo nashobora gutendeka pe. Ndabizi, umutima wanjye kora wumva. Ntacyo nkora. Babarira, ukore wumva. Wapi. Urukundo rurimo rwose ni urwawe. Ubwo ni uburyarya mwana, aho ngo iyi minsi narabamenye, ubwo rero uwo nahisemo ni uwo nguwo, nta n'uwundi. Amara ushaka wabyemera, banavuye mu rugo nkaza kugusura kugira ngo tubiganire. Mba naguhamagaye, hari call yanjye wari wabona muri phone yawe? Basi wenda byibuze bwa rimwe. No, ntabwo byavamo. Bwa rimwe. Njye wivugisha, ntabwo byavamo. Bwa rimwe kugira Mfite ngo uwo wenda hari napfiriye man, mfite uwo napfiriye kandi akareka we, niyo wagira uti mvaho, gira vuba tongera no kunkoraho ukambwira n'icyugaza, dore nicyo kiba kirahanisha, gira no hirya. Arena. Karama. Hari ikintu nashaka kukubwira, sinzi niba ucyemera. Samu, ni ikihe? Bivuze kucyemera. Biraterwa n'icyo ari cyo. Shamubwira, nta kintu mba ngwiriye kukubwira ngo ucyemere. Sibyo? Ku isabato ntabwo nkeneye kugira ngo nzaze tuganirire hano iwanyu, sibyo? Ndagira ngo tuzagende tuganirire ahantu hatuje, twumva amajwi y'inyoni, ahantu hameze neza, sibyo? Niyo byaba nabirenze, ariko tube turi ahantu hatari abantu, sibyo? Hari icyo bitwaye? Ntacyo bitwaye pe. Icyo ngukundira ni uko utajya unaniza, ntabwo ujya ungora. Ndakwizeye, Samu. Ariko nta mpamvu ukwiriye kwizera, ujye wizera ukuri kwanjye nkubwira, sibyo? Kandi ndagukunda. Nawe ndagukunda. Aline. Karame. Wenda unyimye urukundo, ariko basi mwifurije ko uwo ngo muzabana cyangwa uwo nguwo ukunda muzakundana by'ukuri. Mwifurije amahirwe masa kandi nuko ndatashye. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Ko nagukundaga mbere kurusha ubu ngubu, ndagukunda cyane ku buryo n'iyo urupfu rwaza, ni ukuri ntabwo nakemera yuko ugenda mu nzira, twajyana cyangwa nkagenda wowe ugasigara. Umva ari byiza. Wowe ntabwo unyizera. Ndakwizera. Byiza ngo ntabwo unyizera. Kwizera cyane. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. Ubonye bari mu Nababonye nyine bakora ibintu nyine, nawe by'abantu bakunda gusa, ntabwo Nizere yuko ibintu tugiye kujyamo bizi neza. Njyewe ibyo bintu byose njye ndabizi neza ukuntu ibintu ndaza kubigenza. Ari agakobwa ntibwaze kukwereka ukuntu bwakakuzanira.